siri na Yesu yanifanya niwe jasiri, maze nanjye amigura icyangu, angira umurobyi w'abantu. Kandi si ibanga barabizi, n'ejo bundi yaraturamiye dushira isoni zo kwinjira, yambabariye ibyahise, kumera sanze yabuye ni Yesu, kunaraye kururembo niseguye Kristo, amateka yanjye ahindukira ku marembo y'ijuru. Nina siri na Yesu yanifanya niwe jasiri, kwa amani nayo dhiki yanifanya niwe jasiri, yaniburudisha nikirukaruka, Hosana amen. Mumafuya ni munsi izuba rinyibutsa ineza y'umukunzi wanjye, akagero k'iminsi ntikabishobora kunanya n'umukunzi wanjye. Nzibyo nibwira kubagirira si bibi, ahubwo ni byiza, kugira ngo mbare mu mutima w'ibizaza ndabakunda. Ngaho mugende mubwira abababaye, muhumurize abakomeretse, mubabwire maze barebe dufite Imana itahinduka. Mumpere y'umutima icyo nsaba, tugumane niba nkugiriye umugisha. Nuko nkihamagara imbabazi ziwe ziritaba, ntaragira icyo mvuga zirampobera, ziti ngwino usange mutima nkunda cyane ndakubabariye, ziti ngwino usange mutima nkunda cyane ndakubabariye. Unkebuke mwami, mbone mu maso hawe, uzuza amavuta mwitabaza wampaye, unsubizemo kunezezwa n'agakiza. Icyambu yambereye icyambu, maze nanjye ampindura icyambu, angira umurobyi w'abantu. Yesu ni inkoni yanjye ngenderaho, ni icyambu gikomeye nambukiraho, yaratwimbanye uwo
inshuro ibihumbi n'ibihumbi kandi si ibanga barabizi ejo bundi yaraturamiye dushira impumu buri munsi iyo twibutse iyo neza. Here we go again. Aba ni Iganze Protocol Service Limited, n'aba event planners baragufasha byose kuri ceremony yawe, ya wedding cyangwa birthday party, private events, meetings, byose bari specialized mu gutanga service and protocol support. Baragufasha muri wedding, car renting, bakora food and beverage coverage, bakora byose bijyanye na event yawe kugira ngo igende neza. Waba reaching out rero, nimero zabo ngizo hasi cyangwa ugasura website yabo www.iganzeprotocol.weebly.com cyangwa kuri Instagram yabo iganze_protocol24. You will thank me later. Ungebuke mwami mbone mu maso hawe uzuza amavuta mwitabaza wamaye unsubizemo kunezezwa n'agakiza. Mu mafuya ni munsi izuba inyibutsa ineza y'umukunzi wanjye, akagero k'iminsi ntikabishobora kunanya n'umukunzi wanjye. Ninasiri na Yesu yanifanya niwe yasiri, kwa amani nayo dhiki yanifanya niwe jasiri, yaniburudisha nikirukaruka. Hozana yaratwimanye uwo Yesu inshuro ibihumbi n'ibihumbi kandi si ibanga barabizi ejo bundi yaraturamiye dushira impumu buri munsi iyo twibutse iyo neza. Icyambu yambereye icyambu maze nanjye ampindura icyambu, angira umurobyi w'abantu. Yesu ni inkoni yanjye ngenderaho, ni icyambu gikomeye nambukiraho.